Ndashaka kumenya uko ameze, kamenya ko so afite iminsi ari guca nyoko nyuma y'uko amaze amezi 3 yose atabahaye. Ariko se waza ibyo ukambwira icyo wari unshakiye? Aha nari guhamagaye ngo nguze 5000. 078. Iyo nimero ni iyande? God have mercy Ni upon us. iy'umukozi ukora muri banki. None se? None se uri kunguza amafaranga igenda Beneri? Uzi 1000 basi. Kajya kubumbisha imbabura, wageraho bakagukubita ikintu mu matama, amatama agahomba. Yesu we, waraguye pe. God have mercy upon us. Ntuzanyagure, ntuzanyagure. Alo? Deni, ndakunze kugusura. Nta shyamba riba hano iwanjye. Ngo iki? Ngo nyoko igicucu uransura, njyewe nyigenda. Ndi kuvuga kuza kugutembera aho iwawe. Noneho hano ni kwa so ku buryo wansura uko wiboneye. Hano iwanjye hinjira God umuntu have ufite mercy jeto upon rero us. kandi ninjye uyitanga. Uyitangira angahe? 500 gusa. Ngaho basi ndaje nyaguhe. 078. Iyo nimero ni iy'iki? Uriyishyura mbere. Alo, uri hehe ngo usure? Ntabwo ndi mu rugo, bro. Iyo mihembezo yawe wayijyanye hehe? Umva. Umva, ntabwo ari ubusabe, ni itegeko, ahubwo wakabaye wagezeyo. Aha sawa, ndamutse ntagiyeho ndumva wanankubita.